mwivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankuraho riraka nabahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Ever Life bampaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate n'ibindi Je narahigireye benshi barivuga imyato ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kubukombe mu buryo bwo gutanga imiti y'ibimera itunganyijwe mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide uzindi ndwara bavura harimo nko kuribwa igifu ingaruka z'abikinishije zose umwijima asthma sinezite diabete indwara zifata abadamu zose amara ndetse nabifuza kuva ku biyobyabwenge barabafasha wahamagara cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp byiza kandi nuko aho wabuherereye hose aba mu Rwanda cyangwa si mahanga imiti ishobora kuba yakugera kuko bakorana na company zitwara ibicuruzwa Ever Life ikizere cy'ubu munyemerere twinjire muri ka gace twahariye ubuzima uyu munsi ndavuga kuri chapitre ngufi cyane iyi chapitre ariko imeze neza nk'iyo nigeze gukomozaho umuntu yarabajije ngo bya mugendekera gute aretse itabi bise binyibutsa ibintu twigeze kugaruka bijyanye na bigenda bite twigeze kuvuga kuri bigenda bite umuntu aretse inyama bigenda bite uhagaritse kunywa inzoga cyangwa se bigenda bite twari dufite chapitre ya bigenda bite ariko iyo chapitre wazayigaruka hora ko yabidyoshye bigenda bite iyo utangiye gukora meditation buri munsi bigenda bite iyo utangiye gukora sport buri munsi bigenda bite iyo utangiye kurya inyama buri munsi bigenda bite iyo uhagaritse kunywa isukari bigenda bite iyo utangiye gukora siporo buri munsi ukajya umenya ukuntu bigenda mu mubiri hari gero twigeze kuba kuri bigenda bite iyo uretse itabi nyuma y'iminota 20 ibihaha byawe bitangira gukora neza nk'uko bisanzwe bikora iyo uretse itabi nuba kubijyanye na bigenda bite kureka itabi iminota 20 bihita bitangira gutanga umusaruro nyuma y'amasaha 12 uretse itabi igipimo cya monoxide de carbone mu maraso gisubira uko cyari gisanzwe ariko mu iki kintu nyuma y'amasaha 12 nabwo umusaruro uhita utangira kubona nyuma y'ibyumweru 2 uretse itabi ibyago byo kurwara umutima no kugira umuvuduko w'amaraso biragabanuka ndetse ibihaha babikora neza cyane kurushaho nyuma y'ibyumweru 2 uretse itabi ibyago byo kurwara umutima bihita bigabanuka n'umuvuduko ukabije w'amaraso kuba wakwibasira biragabanuka ibihaha nabyo bigatangira gukora neza kurushaho nyuma y'ibyumweru 2 umusaruro utangira kuwubona hanyuma nyuma y'umwaka uretse itabi ubushake bwo gukenera itabi buba bwarayoyotse uruhu rwawe rwarasubiye uko rwahoze utaratangira kurinywa ntabwo rwamera ijana ku ijana nk'uko rwahoze cyane ko n'imyaka nyine ibigenda ishira ariko byibuze ruba rwarasubiye ibuntu reka mbivuge gutyo uruhu rwawe ruba rwarasubiye ibuntu nyuma y'umwaka uretse itabi nyuma y'imyaka 5 uretse itabi ibyago byo kurwara stroke bivaho burundu no kuvuga uramutse uhagaritse kunywa itabi imyaka 5 igashira ibyago byo kuba wakwibasirwa na stroke birahagarara burundu hanyuma nyuma y'imyaka 10 uretse itabi ibyago byo kurwara kanseri nabyo bivaho hari rero izindi mpinduka ugenda ubona mu buryo bworoshye harimo nko guhinduka kw'impumuro wari usanzwe ufite umuntu unywa itabi hari uburyo abanuka icyo gihe rero nyuma y'imyaka runaka utangira guhumura neza icyizere cyo kubaho gishobora kwiyongera burya mu ngaruka zo kunywa itabi habamo n'inkorora iramba iyo nkorora iba ari akamenyetso gato cyane ugereranyije n'ibindi byinshi bidahita bigaragara ariko ibi nabyo hari uburyo bigenda bishira bitewe n'ubudahangarwa bw'umubiri wawe
n'ibindi bitandukanye kinini nuko abanywa ibitabi bagabanyiriza imyaka 10 yo kubaho kugereranyije n'abatari inywa impuza ndengo ni imyaka 10 nubwo bavuga imyaka 14 umva ku muntu unywa itabi niba yari buzarame imyaka 100 ubwo arama imyaka 86 ariko burya ntabwo itabi ari ryo rigabanya icyizere cyo kubaho cyane kurusha ingaruka z'inzoga ubundi impuza ndengo bivugwa ko kunywa itabi bigabanya icyizere cyo kubaho ho imyaka 10 ku mpuza ndengo ariko ingaruka zituruka ku nzoga zigabanya icyizere cyo kubaho ho imyaka 30 numva ko inzoga nizo zigabanya imyaka yo kubaho cyane kurusha itabi no kuvuga inzoga zikuba gatatu itabi iyo bababwira ngo tunywe resi uriya butumwa buba ari ingenzi cyane kubera ko bigabanya n'icyizere cyo kubaho no kuvuga umuntu wari buzabeho imyaka 80 unywa inzoga buri munsi unywa moa ntabwo ashobora kurenza imyaka 50 atarapfa mu gihe umuntu unywa itabi nawe mu buryo bukabije wari buzabeho imyaka 80 adashobora kurenza imyaka 70 nawe atarapfa ariko inzoga urumva ko ingaruka zazo nizo nini cyane no kurusha itabi kubera ko itabi burya rikora ku bice bike by'umubiri ugereranyije n'inzoga inzoga zikora ku mubiri wose umwijima impyiko umutima inzira z'amaraso ubwonko inzoga zirajagajaga cyane inzoga zirajagajaga no kurusha itabi muri make ingaruka z'itabi ninye unagereranyije n'ingaruka z'inzoga hanyuma rero kureka itabi warumbaje ngo bigenda bite iyo umuntu ariretse atangira guhumurirwa neza kurushaho kubera ko itabi rifite ukuntu ryangiza inzira zo guhumurirwa agatangira kuryoherwa kurushaho iyo umuntu anywa itabi burya ibiryo kugira ngo bimuryohere binamusaba kongeramo ibintu runaka nk'ibirungo bimusaba kongeramo umunyu mwinshi icyo gihe rero atangira kuryoherwa mu buryo bwa kamere ibiribwa bikamuryohera neza kurushaho akumva icyanga cyabyo kurushaho nyuma y'amezi 3 gusa mu bihaha hahita haboneka 30% by'umwuka wa oxygene nyuma y'umwaka umwe ibyago byo kugira ibibazo by'indwara z'umutima bigabanuka 50% ibintu byinshi umuntu yavuga bishobora kukubaho mu gihe waretse itabi muri make kureka itabi ni ikintu cyiza cyane waba utanze nk'umusanzu wawe ku buzima bwawe no kuba kugaragiye bose kuko ntabwo ubereyeho wenyine ubereyeho n'abandi iyo ugize ibyago abantu ba mbere bakwitaho ni abakugaragiye ibyo uhungabanya ni bikugaragiye ntabwo umuntu yibereyeho ku giti cye ubereyeho n'abandi iyo rero ugize uruhare mu gutuma ubuzima bwawe bugenda neza bituma utanga umusanzu wawe no ku bandi no ku gihugu muri rusange bikaba byafasha rubanda ubwo wenda bise bimana ikindi gitekerezo nzabagezaho noneho bigenda bite iyo uretse inzoga bigenda bite iyo unyweye resi ya muntu yazabigaruka mu gace k'ubuzima rero nizere ko uwabajije kuri iyo ngingo nawe bimunejeje